Nshuti mwene data, mwongeye kukwifuriza amahoro aturuka ku Mana, Imana iguha umugisha. Tugeze muri cya gihe cyiza cyacu cyo kwiga igitabo cy'Abaheburayo. Uyu munsi turigana Abaheburayo igice cya 8. Njyewe ndi Musoni Flavien. Reka nsabe Imana kugira ngo ikomeze kubana natwe, kugira ngo ibi byigisho bigire aho bidukura n'aho bitugeza, mu izina rya Yesu. Dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Twongeye kugushimira uburyo wabanye natwe, ukaba uri kumwe natwe kandi ukomeza kubana natwe. Wowe ubwawe ufite ububasha bwo gukiza inyoko muntu, ukayiha imyumvire mizima, warangiza ukatwumvisha amabanga n'amateka y'ubwami bwawe. Turagusabye ngo dutabare mu bihe nk'ibi ngibi. Turakwiyeretse kugira ngo ijambo ryawe rigire umwanya muri twe kandi risobanuke. Twifuza kuba ababasha gusoma, twifuza kuba ababasha kumva ibyo dusoma, ariko ikirenze icyo mu gihe nk'iki ngiki turifuza kuba abashyira mu bikorwa ibyo basomye n'ibyo bumvise, kandi nta mbaraga dufite niwe waziduha. Ngwino uziduhe, turakwinginze muri iki cyigisho kugira ngo nacyo kigire aho kidukura n'aho kitugeza. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nshuti yanjye, iki gitabo cy'Abaheburayo igice cya 8, Pawulo yagitangiye asobanura iby'ubutambyi bukuru bwa Kristo n'iby'isezerano rishya. Ahangaha Pawulo yagaragaje ikintu kidasanzwe. Mwene data, nagira ngo nkubwire uyu mwanya ikintu ukwiye kwitaho cyane ni iki kintu cyitwa ubuturo bwera. Pawulo yatangiye yerekana ubutambyi bukuru bwa Kristo n'iby'isezerano rishya. Ahangaha muri iki cyigisho turi burebe isezerano rishya, turebe n'isezerano rikuru. Impamvu ndabivuga ngo ni rikuru kuko isezerano iyo tugise irya kera, hari abantu bahita bumva ibindi bintu bakumva ko ritakigendanye n'igihe, ahubwo riritwa irikuru kuko umukuru aba afite amateka n'ubunararibonye na experience y'ibihe byahise. Kubw'ibyo rero ndagira ngo mbwire ngo isezerano ryabanje turarita isezerano rikuru, n'isezerano dufite turyita isezerano rishya. Umurongo wa mbere igice cya 8 Abaheburayo, mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki: dufite umutambyi mukuru umeze atyo, wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru, ukorera hera ho mu ijuru, mu ihema ry'ukuri, iry'abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'Umwami Imana. Ubwo umutambyi wese ashyirirwaho umurimo wo gutura amaturo no gutamba ibitambo, nicyo gituma na wa wundi nawe akwiriye kugira icyo atura. Yaba yari mu isi ntababona uko aba umutambyi, kuko hasanzwe abandi batambyi batura amaturo nk'uko bitegetswe n'amategeko, kandi umurimo abo bakora ni igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru, nk'uko Mose yabwiwe n'Imana agiye kurema rya hema ngo gira umwete wo gukora byose ukurikije icyitegererezo werekewe kuri wa musozi. Ariko none umurimo Yesu yahawe urusha uwabo kuba mwiza, kuko ari umuhuza w'isezerano riruta iryabo, kuko ryakomejwe n'amasezerano aruta yabo. Iyo rya sezerano rya mbere ryinonosora, ntihajyaga kuba hakwiriye gushakwa irindi, kuko yavuze ibagaya iti, dore iminsi igiye kuza, niko Uwiteka avuga, ubwo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda, ridahwanye n'isezerano nasezeranye na ba sekuruza ku munsi nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa, kuko batagumye mu isezerano ryanjye, nanjye simbiteho, niko Uwiteka avuga. Kuko iri sezerano ari ryo nzasezerana n'inzu ya Isirayeli hanyuma y'iyo minsi, niko Uwiteka avuga, nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo, nyandike mu mitima yabo, kandi nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we, cyangwa ngo yigishe mwene se ati menya Uwiteka, kuko bose bazamenya, uhereye ku woroheje hanyuma y'abandi ukageza kukomeye uruta abandi, kuko nzabababarira gukiranirwa kwabo, kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi. Murongo wa 13, ubwo Uwiteka yavuze ati isezerano rishya, ibyo bigaragaza yuko yashajishije irya mbere, kandi igishaje kikaba gikuru, kiba cyenda gushira. Mu ncamake y'iki gice cya 8 nagira ngo nkubwire ngo utinde cyane kuri aya magambo, ikiruta ibindi mu byo tuvuga. Pawulo yagaragaje yuko ikintu kiruta ibindi mu byo tuvuga, mu byo twigisha, mu byo twizera, mu byo tugaragariza abantu, mu byo turirimba, mu byo twanabwiriza, igikwiye kurutira abandi abantu ni iki? Ni ubuturo bwera bwo mu ijuru. Bukwiye kudutwara umwanya, bukwiye kudutwara ibitekerezo, bukwiye kudutwara buri kintu cyose tubona, buri cyigisho, buri nsanganyamatsiko igomba kuba ifite aho
aho ihurira n'iyi nyigisho ikomeye. Niyo mpamvu Pawulo yatangiye iki gice cya 8 avuga ngo mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki, dufite umutambyi mukuru umeze utyo, wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru, ukorera ahera ho mu ijuru mu ihema ry'ukuri. Ibi bishatse kuvuga iki? Ihema ry'ukuri naryo ugomba kuritindaho. Pawulo ntabwo ashaka kwerekana yuko ihema Mose yari afite ryo mu gihe cye, ihema Abisirayeli bari bafite mu butayu ryari ihema ry'ubwesikoro. Oya, ahubwo Pawulo agaragaza yuko iri hema ry'ukuri bisobanuye iki? Murebe mu gitabo cyo Kuva igice cya 25 umurongo wa 40. Imana yahaye Mose ipica y'ubuturo bwera bw'uko mu isi ubwo buraba bumeze, ariko imwerekera ku gishushanyo mbonera cy'ubwo mu ijuru. Kandi Imana iramubwira ngo ntagire ikintu akuraho kandi ntagire ikintu arenzaho. Kubw'ibyo rero ubu buturo bwera bwo mu isi bwari ipica y'ubwo mu ijuru. Ni nayo mpamvu ubutambyi bwa Kristo bwatangiranye n'urupfu rwa Kristo, kubera yuko ubutambyi bwo mu isi bwari busanzwe, ihema risanzwe ryari rirangije akazi, abantu bari bakwiye kubura amaso bakareba ihema ryo mu ijuru. Ndagira ngo nkubwire, hano hari ikindi kintu kidasanzwe. Mose yakoze ibyo yerekewe ku musozi, ntiyagize icyo yongeraho cyangwa icyo agabanyaho. Ibi nanone bikaduha icyizere yuko ubwo Mose nta kintu yongeyeho mu buturo bwera bwo mu isi, ntagire n'icyo agabanyaho, uko umugambi w'Imana yari yaragennye mu bwami bwayo w'inama y'agakiza, ni nako uwo mugambi wagaragariraga mu nama y'agakiza mu buturo bwera bwo mu isi. Kubw'ibyo ubu buturo bwera niyo mpamvu twemeza yuko guturuka ku kintu cyose cy'igikoresho cyakorerwagamo, umuhango wakorerwagamo, buri kintu cyose cyaberaga mu buturo bwera cyashushanyaga Kristo n'umusaraba we n'urupfu rwe no kunga Imana n'inyoko muntu. Kubw'ibyo gukora icyo werekewe ku musozi ni inyigisho ikomeye ikwiye kuba kuri twebwe ababwiriza. Dukwiye kubwiriza abantu, abaririmbyi dukwiye kuririmbira abantu, abayobozi dukwiye kuyobora abantu dukurikije icyitegererezo twaherewe ku musozi w'Imana, icyitegererezo twahawe n'ibyanditswe byera, icyitegererezo turimo guhabwa na Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Ntidukwiye kugira icyo twongeraho ku bw'amarangamutima cyangwa kugira icyo tugabanya mu byo twahawe. Ndetse aya magambo aratangaje. Igitabo cy'Ibyahishuwe gisozwa n'amagambo akomeye. Ibyahishuwe 22 umurongo wa 18 haranditse ngo, uwumva wese amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ndamuhamiriza nti, nihagira umuntu uzongera kuri yo, Imana izamwongeraho ibyago byanditswe muri iki gitabo. Kandi nihagira umuntu ukura ku magambo y'iki gitabo cy'ubuhanuzi, Imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no ku wa rwa rurembo rwera byanditswe muri iki gitabo. Mu magambo make, amadini y'ikinyoma uyu munsi wa none yubakiye ku bintu bibiri. Amwe akura ku bintu by'Imana agakuramo ibyo adashaka. Ayandi madini y'ibinyoma ashinzwe kongera ku by'Imana yavuze, bakiyongereraho ibyabo kugira ngo babone abantu benshi. Najya mbabwire ngo byanga byakunda, ari abongera ari abagabanya, bose ntibafite amahirwe yo kuzinjira mu bwami bw'Imana. Pawulo yakomeje yerekana ko Yesu ari umuhuza w'isezerano. Kubera iki? Byanga byakunda, iyo amasezerano yasinywe ku mpande ebyiri hakagaragara yuko hari uruhande rutarimo kubahiriza isezerano ry'urundi ruhande, haboneka umuhuza. Umuhuza nuba yari ahari igihe amasezerano yasinywaga. Uwo rero niwe bongera kugarura, kuko azi aho ibintu byatangiriye. Aragaruka akagira uruhande ahwitura, akarubwira ati nyamuneka mugerageze mukurikize ibyo twumvikanye, ibyo mwashyize mu masezerano mugerageze mubishyire mu bikorwa. Kubw'ibyo rero Kristo, isi inyoko muntu ishyirwaho, ndetse Abisirayeli bahabwa isezerano mu butayu, Kristo yari ahari ndetse niwe waribahaye. Kubw'ibyo rero nagira ngo nkubwire ngo nanone ubuturo bwera inyigisho yabwo igikomeje, isezerano rikuru ritangiye gusa naho ritangiye gusaza, Imana yohereje umwana wayo kugira ngo uruhande rwagize intege nke rw'inyoko muntu rwongerwe imbaraga rusohoza amasezerano. Isezerano rya mbere ntabwo ryinononsoye. Kwinononsora bivuze gusohoza neza nk'uko ryasabwaga. Niyo mpamvu muri Bibiliya ntagatifu, muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 17 gukomeza kugeza ku murongo wa 18, aho Bibiliya isobanura neza ibigendanye n'amategeko, Yesu yaravuze ngo sinazanywe no gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe, ahubwo nazanywe no kuyanononsora. Mu magambo make, ntabwo amategeko avuyeho, akeneye kunononsorwa kugira ngo agire imbaraga zigendanye n'aho igihe cyari kigeze. Kubw'ibyo rero ntabwo avuguruwe, ntahinduwe, ahubwo Kristo yazanywe no kongera imbaraga ku nyoko muntu kugira ngo ibashe kubaho mu buryo bwemejwe n'amategeko.
ikindi ni uko hari umugayo mu buzima busanzwe. Nakomeje kureba muri iki gitabo cy'iby'abadivanisi umunsi wa karindwi bizera, cyangwa wenda reka turebe hano kuko turimo turihuta iminota yacu ni mike, ubusobanuro bwa bibiliya bw'abadivanisi umunsi wa karindwi volume ya karindwi, reka aba aricyo nifashisha twihuta. Volume ya karindwi barimo gusobanura abaheburayo igice cya munani, ni kuri paje 931, paje 932 mu gitabo cy'icyongereza. Basobanuye yuko isezerano ari ibintu, ubwumvikane buba hagati y'amatsinda abiri kandi ku mpande y'impande ebyiri, noneho izo mpande buri ruhande rwose rukandika uburyo ruzasohoza amabwiriza asabwa kugira ngo isezerano rishyirwe mu bikorwa. Kubw'ibyo rero Imana nayo yagiranye isezerano n'inyokomuntu, kandi amabwiriza y'ibyo Imana isaba inyokomuntu kuzasohoza yayanditse mu ijambo ryayo. Mu magambo make, mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya harimo icyo Imana idusaba ku ruhande rwayo, icyo idusaba kugira ngo dusohoze amasezerano yayo, ariko nayo yari ikwiye kugira icyo ikora kugira ngo isohoze amasezerano yari yadusezeraniye. Hari iby'Imana, isezerano ryari rigizwe n'ibintu bibiri: icyo Imana isezeraniye abantu n'icyo abantu bayisezeraniye. Ku bw'ibyo rero icyo Imana isezeranira abantu muri iki gitabo kuri paje 932 baranditse ngo urupfu rwa Kristo n'umuzuko we byasohoje isezerano ry'Imana. Mu magambo make, igihe Imana yatangaga Kristo agapfa akanazuka kubera twebwe, uruhande rw'Imana icyo rwari rwarasabwe gukora guturuka muri Edeni ku gihe cya Adamu kugeza aho i Karuvari, kugeza kuri iki gihe cyacu, ibintu Imana yari yemereye umunyabyaha kumukorera byose yabikoreye. Isezerano ryayo risohoreje mu gutanga umwana wayo agapfa kandi akatuzukira. Ariko nanone ku ruhande rw'umuntu, rwo rwakomeje kugira intege nke yo gusohoza amasezerano, kandi muri iki gitabo baranditse ngo Imana ntiyigeze imanura amahame yayo cyangwa amabwiriza yayo cyangwa amategeko yayo kugira ngo yorohereze inyokomuntu, Najya mbabwire ngo amategeko y'Imana, amabwiriza y'Imana, iby'Imana yasabaga ntago byari bikwiye kugabanywa imbaraga cyane kugira ngo bize gufasha umuntu. Ntabwo abantu iyo babaye abanyantege nke cyane, Imana nayo yemera guhinduka inyantege nkeya kugira ngo ibane nabo. Reka mbivuge mu buryo bwumvikana, ntabwo Imana yakureba uri muri Kigali cyangwa uri muri Amerika cyangwa se mu Burayi ngo ibone ubuzima bukompuritse, ngo noneho nurangiza n'ujya kwiba kugira ngo urye, ngo ihite ivuga ngo urabibona umujyi uragoranye, kubona ibiryo biragoranye, nta kundi yari kubigenza, reka nemere nse nkaho. Oya, ku Mana amabwiriza yayo akomeza ari yayandi, ahubwo icyo ikora ifata umwana wayo ikamutanga kugira ngo uwo mwana wayo adutere imbaraga zo kubasha gushikama mu mahame y'Imana yadusabye. Inshuti yanjye, nagira ngo nkubwire, muri iki gitabo bakomeje bandika ngo mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya, iby'Imana yasabaga umunyabyaha gukora byose byakomezaga kuba bimwe. Kandi ikindi kintu gikomeye ni uko mu bigendanye n'agakiza, iby'Imana yasabye abantu ba kera ni nabyo yasabye abantu bo mu gihe cya Yesu. Gusa isezerano rya kera bizeraga Yesu Kristo uzabacungura mu buryo bw'ibishushanyo, mu buryo bw'amateka yari aciye mu nama y'agakiza yigaragarizaga mu buturo bwera. Kubw'ibyo Yesu aje, ibintu byatungaga urutoki bya kera byasohoje ubwo Yesu yajyaga yigisha akavuga ngo ibi bisohoreye mu matwi yanyu. Karuvari yonyine igihe Yesu yari ari ku musaraba, buriya yari ahindutse umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ugasanga rero Yesu Kristo, urupfu rwe, umuzuko we byakemuye ibibazo byinshi ku nyokomuntu. Nshuti yanjye, nagira ngo nkubwire ikintu kidasanzwe. Pawulo yakomeje muri iki gitabo cy'Abaheburayo yerekana umurongo udasanzwe, umurongo wa 9, umurongo wa 8 w'igice cya 8 cy'Abaheburayo. Yaranditse ngo kuko yavuze ibagaye iti dore iminsi igiye kuza, ni Uwiteka avuga. Murabizi, iyo bikomeje kugaragaza yuko hari uruhande rwishe isezerano, habonekaho kunengwa, habonekaho kugawa. Imana rero yanenze mu buryo bwa kera bwabagaho, iyo umuntu
yasezeranaga ikintu ntagishobore yaragawaga, ariko agahabwa n'amahirwe yo kwisubiraho. Yewe n'uwamusezeraniye isezerano yarazaga akavuga ati ndabona ibi niba utabishoboye, none ubwo utabishoboye reka nkugabanyirize, noneho ngira gutya uzabigenze gutya na gutya. Hari igihe isezerano umuntu yemeraga kurihindura cyangwa akarivugurura cyangwa akaryongera imbaraga kugira ngo afashe uwacitse intege mu isezerano. Ngiki rero icyo Imana yakoze. Hari umugayo udasanzwe Pawulo yavuze wabonetse ku ruhande rwishe isezerano, ari rwo ruhande rw'abantu. Ibi bintu biratangaje cyane. Reka twinjire. Isezerano rya mbere rikomoka he? Murebe mu gitabo cyo Kuva, igitabo cyo Kuva igice cya 19. Kuva igice cya 19 umurongo wa 3. Titire iravuga ngo Imana yiyereka Abisirayeli ku musozi Sinayi. Umurongo wa 3, Mose arazamuka ngo ajye aho Imana iri. Uwiteka ari ku musozi amubwira, amutera amagambo ati, uku aba ariko ubwira inzu ya Yakobo ubu butumwa, aba ari bwo ubwira Abisirayeli uti, mwabonye ibyo nagiriye Abanyegiputa, kandi uko naramije mwe amababa nk'ay'ikizu nkabizanira. None nimunyumvira by'ukuri mukitondera isezerano ryanjye, muzambera amaronko, mbatoranirije mu mahanga yose kuko isi yose ari iyanjye, kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwera. Ayo aba ariyo magambo ubwira Abisiraheli. Mose araza ahamagara abakuru b'abantu, abazanira ayo magambo yose Uwiteka yamutegetse. Abantu bose bamusubiriza icyarimwe bati, ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora. Mose ashyira Uwiteka amagambo y'abantu. Ibi bintu birakomeye cyane. Inshuti yanjye, iki kintu ntago gisanzwe. Ese aba bantu bahawe isezerano, Imana ibabwiye ko ibashakamo ubwoko bw'abami n'abatambyi. Imana ibabwiye ko yabakirishije amababa nk'ay'ikizu kubera ko hari isezerano yashakaga kugirana nabo. Irababwira iti kandi mwibuke isi yose ni iyanjye, nimwe ntoranyije gusa kugira ngo muzambere ubwami bw'abatambyi. Mu magambo make, Isiraheli yatoranijwe kuko Imana yari ikeneye abatambyi mu isi. Uyu munsi wa none, nubwo hariho amadini menshi, hagomba kuba hariho itorero rimwe rikora iyi nshingano Abisiraheli bananiwe ku bwa Kristo Yesu, bagahinduka abami n'abatambyi mu isi. Biratangaje cyane. Noneho icyo nagira ngo mbwire ni kimwe. Reka tunyarukire mu Kuva 24 umurongo wa 3. Kuva 24 umurongo wa 3. Mose araza abwira abantu amagambo y'Uwiteka yose n'amategeko ye yose. Abantu bose bamusubiriza icyarimwe bati, ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora. Mose yandika amagambo y'Uwiteka yose, azinduka kare yubaka igicaniro hasi y'uwo musozi n'inkingi z'amabuye 12 zinganya umubare n'imiryango y'Abisirayeli uko ari 12. Atuma abasore bo mu Bisiraheli batambira Uwiteka ibitambo byoswa n'inka z'ibitambo by'ukuri by'uko bari amahoro. Mose agabanya amarasomo ibice 2 bingana, kimwe agisuka mu nzabya, ikindi akimisha ku gicaniro. Yenda igitabo cy'isezerano agisomera abantu, baramubwira bati, ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora kandi tuzamwumvira. Mose yenda ayo maraso ayamisha ku bantu, arababwira ati, ngaya amaraso y'isezerano Uwiteka asezeranye namwe nk'uko aya magambo yose ari. Isezerano, twihuta. Isezerano ngiri, abantu barasezeranye. Bahawe iki? Abisirayeli bahawe amagambo y'Imana, bahawe amategeko 10. Abisirayeli babwiwe kwitondera igicaniro, bahawe ibitambo, ndetse bahawe n'igitabo cy'isezerano. Bakurikijeho amagambo avuga ngo iki? Tuzabikora kandi Uwiteka tuzamwumvira. Mose abarebye arabitegereza. Mu by'ukuri Mose yakorerwagamo n'umwuka w'Imana. Yabonye yuko ibi bintu bidahagije, abona yuko hakeneye kashe rero yashyizeho ni iyihe? Mose yenda ayo maraso ayamisha ku bantu, arababwira ati, ngaya maraso y'isezerano. Mu magambo make, isezerano rya mbere naryo ntabwo ryari kugira icyo rigeraho, ryari rifite agaciro kubera amaraso. Aya maraso yashushanyaga yande? Amaraso ya Yesu. Inshuti yanjye, amagambo y'Imana
amategeko y'Imana, igicaniro gishushanya amasengesho, ibitambo, igitabo cy'isezerano, ibi bintu byose n'uburyo nuko wamanika amaboko ukavuga ngo tuzabikora. Reka mbibutse yuko ibintu byinshi twarahiriye kuri Yorodani tujya kubatizwa. Ndahamya ntashidikanya yuko mwese murabibona yuko birimo biratunanira, ariko biratunanira kuko twamanitse amaboko tubeshya se? Oya, ahubwo turi abanyantege nkeya, twamanitse amaboko twifuza gukora ibintu byiza, kuko biriya ni ibintu Imana yashyizeho. Ariko kuki nta mbaraga dufite? Impamvu ni imwe, dukeneye kuminjagirwaho amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo tugire imbaraga. Aya maraso rero ntabwo akwiye kuvugwa mu mvugo nk'uko abantu benshi babigize imvugo, ahubwo icyo Kristo yadukoreye Karuvari gikwiye gutuma twicara mu nzu y'Imana, twicara mu itorero, tukananezezwa n'uko ibyo bintu byose, amagambo y'Imana arakenewe, amategeko y'Imana arakenewe, igicaniro kirakenewe, ibitambo birakenewe, igitabo cy'isezerano kirakenewe, ariko ikirenze ibyo byose dukeneye kuminjagizwaho amaraso ya Yesu kugira ngo biriya bintu byose tubishyire mu bikorwa. Kimwe mu bimbabaza, amadini y'uyu munsi baricara bakavuga ati amagambo y'Imana turi buyige ayo dushaka, amategeko y'Imana yo nta nayo dushaka, icyakora igicaniro cyo turagishaka, turashaka gusenga, ibitambo byo bafite ukwabo babicurika, igitabo cy'isezerano ntabwo rwose umva, bafite igitabo cy'isezerano cyabo banditse bereka Imana ngo ibasohoreze, ariko bo ntibemera gufata Bibiliya nk'igitabo cy'isezerano ry'Imana ngo nabo bemerera Imana isohoreza amasezerano yayo muri bo. Ibi rero ni ikinyoma. Kubw'ibyo ibi bintu byose Abaheburayo 8:8 Imana yagaye Abisiraheli kuba batarakomeje guha agaciro aya maraso y'isezerano. Isezerano rishya rero, isezerano rishya Yesu yabivuze muri Matayo 26. Isezerano rishya Matayo 26:26 Yesu atanga ifunguro ryera. Bakirya Yesu yenda umutsima arawushimira, arawumanyagura, awuha abigishwa be, arababwira ati nimwende murye, uyu ni umubiri wanjye. 27 yenda igikombe aragishimira, arakibaha, arababwira ati munywere kuri iki mwese, kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha. Isezerano rishya rije ryubakiye ku bintu bibiri. Icya mbere ryubakiye ku maraso ya Yesu Kristo, icya kabiri ryubakiye ku kubabarirwa ibyaha. Mu magambo make, bariya Abisiraheli batambaga ibitambo ndetse barangiza bakajya ku buturo bwera, ariko ndagira mbabwire ngo ku munsi w'imponga niyo wabaga utaragera, byanga byakunda umuntu yahoraga yumva nta equilibre afite, yahoraga yumva afite impungenge. Ku munsi w'impongano nibwo bamenyaga, rimwe mu mwaka nibwo bamenyaga ko ibyaha byose imbabazi basabwe bazihawe. Kubw'ibyo rero icyo nashaka kukubwira, iri sezerano rishyashya ryubakiye cyane ku maraso ya Yesu no ku mbabazi. Ariko ndashaka kwinjira cyane nkabimenya. Abaheburayo igice cya 10:19 iri sezerano rishya ryubakiye kuki? Nuko bene data, ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu, tunyuze mu nzira yaduciriye nshya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ari wo mubiri we, kandi ubwo dufite umutambyi ukomeye utwara inzu y'Imana, twegere dufite imitima y'ukuri, twizera rwose tudashidikanya, imitima yacu iminjiriweho gukurwamo kwimenyaho ibibi, n'imibiri yacu yuhagijwe n'amazi meza. Iri somo ndarikunze cyane, riratubwira yuko Kristo yaduciriye inzira nshyashya, tunyuze mu nzira yaduciriye nshya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze. Mu magambo make, Pawulo arimo arerekana ko n'ubundi nubwo Yesu abonetse akaba agiye kuducira inzira, n'ubundi ubuturo bwera bwari bugizwe n'amaraso. Umunyabyaha yasangaga ubuturo bwera atagiye gutamba y'ifu gusa, ahubwo yajyanwagayo no kujya gutamba igitambo cy'amaraso. Umutambyi yabeshwaga mu buturo bwera n'igitambo cy'amaraso, kandi umutambyi mukuru yaminjagiraga ahera cyane amaraso. Reka mbabwire yuko amaraso niyo yezaga abantu ku munsi w'impongano. Kubw'ibyo rero amaraso atavuye ntihabaho kubarirwa. Amaraso ya Kristo rero yaciye inzira, ariko aca inzira nanone n'ubundi mu buturo bwera bwo mu ijuru. Amen. Mu magambo make, uyu munsi dushobora kwakirwa n'Imana. Yesu ashobora kutubabarira. Ibyo byose tubicisha mu nzira imwe y'ubuturo bwera bwo mu ijuru, aho Kristo ari umutambyi mukuru.
rero isezerano rishya ryari ryubakiye kuki? Iri sezerano rishya ese aho Bibiliya ivuga, abanyamadini bajya banshimisha cyane, aricara akakubwira ati isezerano rya mbere ryavuyeho, Imana izana isezerano rishya, twe tuyoborwa n'isezerano rishya. Ariko isezerano rishya ryari rigizwe n'iki? Pawulo yagaragaje neza icyo isezerano rishya ryagaragazaga muri iki gitabo cy'Abaheburayo. Nshuti yanjye, iki ni igihe cyiza cyo kugira ngo tujye twumva icyo ijambo ry'Imana rivuga. Abaheburayo igice cya 8, Pawulo yaranditse ngo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda ridahwanye n'isezerano nasezeranye na ba sekuruza ku munsi nabafataga ukuboko. Iyo umuntu asomye aya magambo ahita agira ngo biriya byose twamaze kwiga mbere Imana igiye kubikuraho. Oya, umurongo wa 10, kuko iri sezerano ari ryo nzasezerana n'inzu ya Isirayeli hanyuma y'iyo minsi, niko Uwiteka avuga. Ese iri sezerano abafite Bibiliya zanyu murebe, ni nzakura amategeko yanjye cyangwa nzashyira amategeko yanjye? Bibiliya iravuga ngo nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo. Isezerano rya kabiri rero ntirikuyeho amategeko 10 y'Imana, ahubwo rizanye imbaraga yo kugira ngo amategeko, kuko Abayuda n'Abafarisayo bayambaraga ku myenda ariko kwinjira mu mutima byarananiranye. Bahoraga bayavuga ku munwa nk'uko tuyavuga, ariko kuyashyira mu bikorwa byarabagoye. Yesu arangije abona yuko mu isezerano rishya amategeko ntabwo ari buveho, ahubwo amategeko ari bwandikwe mu bitekerezo by'abantu. Amen. Kubw'ibyo rero iri sezerano nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo, nyandike mu mitima yabo, kandi nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we cyangwa ngo yigishe mwene se ati menya Uwiteka, kuko bose bazamenya. Mu magambo make, abantu uyu munsi wa none aho kugira ngo ujye gushaka undi ngo nakumenyesha Imana, nakwereka Imana, akubwira iby'Imana, Imana yari ifite imigambi ibiri izatuma abantu bayimenya bitiriwe bivunana. Umugambi wa mbere ni ugushyira amategeko y'Imana mu bwenge bw'abantu. Umugambi wa kabiri ni ugushyira amategeko, ni ukwandika amategeko y'Imana mu mitima y'abantu. Ubundi Imana yarangiza ikareka abantu. Amategeko ubwayo mu mitima y'abantu yagombaga kubabwira gutandukanya icyiza n'ikibi. Mbega ikintu kidasanzwe. Nagira ngo nkubwire nshuti yanjye, gushyira amategeko mu bwenge, kuyandika mu mutima, kwigishwa n'Imana. Ndetse Bibiliya yo ikanakomeza umurongo wa 12 ngo nzabababarira gukiranirwa kwabo kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi. Mu magambo make, isezerano rishya ryubakiye ku mategeko y'Imana, ku maraso ya Yesu no ku mbabazi. Amategeko ntari bwirukanwe, amaraso afite akamaro, ariko umunyabyaha uretse kumenya ko yapfiriwe akeneye no kubabarirwa, kandi akeneye no kumenya ko yababariwe. Kubw'ibyo rero ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi. Isezerano rishyashya rero ririmo yuko Imana itazibuka ibyaha byacu nyuma yuko tubabariwe muri Kristo Yesu. Kuba ibyaha byanjye nawe rero bikigaruka mu mitwe yacu, kandi twaramaze kubyegurira Kristo tukamwereka uko tumeze akanatubabarira, ducunge cyane. Bishoboka ko atari isano dufitanye n'Imana ifite ikibazo, ahubwo ari Satani ushaka kwica isano dufitanye n'Imana. Ndagira ngo mbabwire bene data, abantu bashaka kumenya neza iby'iri sezerano rishya riri muri Yeremiya 31:31 kugeza kuri Yeremiya 31:34. Twihuta, amategeko abantu benshi bajya bavuga ngo ni umutwaro. Reka nse nubemerera yuko amategeko ari umutwaro. Gute? Yesu asobanura uburyo abantu bakwiye kuza bikoreye umutwaro akawubatura, ntabwo yababwiye yuko bazaguma nta kintu batwaye ngo babasongarere, ahubwo Yesu yababwiye ko nawe azabakorera umutwaro. Ayo magambo yanditse muri Matayo, biratangaje cyane. Murebe muri Matayo igice cya 11, Matayo 11, abasomyi ba Bibiliya tugende. Mu magambo make bigaragara yuko umuntu akiri umunyabyaha yari yikoreye umutwaro. Yari yikoreye umutwaro pe, ariko noneho amaze kuza umutwaro arawutuye. Murebe Matayo 11 umurongo wa 28. Matayo 11:28. Mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Biragaragara ko abantu barushye baremerewe Yesu yiteguye kubaruhura. Mu magambo make, bafite umutwaro bikoreye. Umurongo wa 30, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Mu magambo make, abatuye umutwaro w'ibyaha byabavunaga, kuko ariwo mutwaro unaremereye cyane, ariko ntiyakwemera ko bagenda badafite ikindi kintu, nawe abakoreye undi mutwaro. Ellen White rero mu gitabo cy'Ibifuzwa ibihe byose ku cyigisho cya 34 paje 221 yasobanuye iki? Yaranditse ngo Yesu aravuga ati mwikorere umutwaro wanjye
muri Bibiliya ijambo ry'Imana. Umutwaro uvugwa hano ni igikoresho gikoreshwa mu murimo. Amatungo ahekeshwa icyo gikoresho kugira ngo akore umurimo, kandi icyo gikoresho ni ingenzi kugira ngo umurimo ukorwe neza. Icyo Kristo atwigisha muri iyo mfashanyigisho ni uko turarikirwa gukora igihe cyose tukiriho. Tugomba kwikorera umutwaro we kugira ngo dukorane nawe. Mu magambo make rero, amatungo ya kera yari afite akazi agomba gukora. Ayo matungo byaranayavunaga cyane gukora ako kazi, ariko iyo wakundaga itungo ryawe kugira ngo rikore neza, hari undi mutwaro waryongereraga. Noneho wa mutwaro ugatuma rya tungo rigira equilibration, mbega ritwara wa mutwaro wundi utariremereye kubera wa mutwaro wundi warihaye. Mu magambo make, Imana itanga amategeko 10 nubwo abantu bayafata nk'umutwaro kuri kamere yacu ukurikije n'ibyo turarikiye, ariko amategeko y'Imana atuma tubasha kumacinga gukora iby'Imana idusaba bigahura. Mu magambo make rero, nta muntu n'umwe witwa ko azaba umudendezo ngo abeho adafite umutwaro. Uyu mutwaro Kristo akorera umuntu iyo amaze kumutura undi mutwaro. Hano barakomeje barandika ngo umutwaro uduhambira ku murimo ni amategeko y'Imana. Amategeko y'Imana hano Ernawet yemeje yuko ari umutwaro uduhambira ku murimo. Itegeko rikomeye ry'urukundo ryerekaniwe muri Edeni, ryatangarijwe kuri Sinayi, kandi ryanditswe mu mutima mu buryo bw'isezerano rishya. Niryo rihambira umuntu w'umukozi ku bushake bw'Imana. Turamutse turekewe mu gukurikiza ibyo turarikira ngo twigire aho ibyifuzo byacu bitwerekeza, twagwa mu gico cy'abayoboke ba Satani kandi tukagira ingeso ze. Mbega amagambo atangaje. Mu magambo make rero, ndashimira Imana yuko yadutuye umutwaro w'ibyaha waduhetamishaga, ariko arangije adukorera n'umutwaro w'umurimo we, adukorera umutwaro w'ijambo rye, atwikoreza umutwaro w'amategeko ye. Aya mategeko rero atuma tubasha gukora akazi, bikatuma tukabasha akazi k'Imana. Kubw'ibyo rero, amadini menshi muzumva avuga ngo ni umutwaro, ariko Yesu abivuga na Pawulo abyigisha yagaragazaga yuko hari umutwaro bahekeshaga amatungo kugira ngo ayo matungo abashe gukora imirimo yorohewe. Byatumaga, mu magambo make, guha amatungo uyu mutwaro wundi watumaga akora akazi neza byarayoroherezaga, yumvaga amerewe neza. Tuvuge kandi dukore nk'abagiye gucibwa urubanza n'amategeko atera umudendezo, niko Yakobo yavuze mu gice cya 2. Reka twihute. Uwifuzwa ibihe byose, paje 448. Ernawet yanditse ngo iki? Yaranditse ngo Kristo ubwo yasangiraga n'abigishwa be umugati ndetse na vino, yarabitangiye ngo ababere umucunguzi. Yabahaye isezerano rishya rituma abamwakiriye bahinduka abana b'Imana, kandi abazaragwa hamwe na Kristo. Mu magambo make, isezerano rishya Kristo yasangiraga n'abigishwa be yararitangiye. Isezerano rishya rigendereye ibintu bibiri: kuduhindura abaragwa hamwe na Kristo, tukaraganwa nawe ibyasezeranijwe. Icya kabiri, guhinduka abana b'Imana. Kera twabonye ko abana b'Imana, Imana yatoranyije Abisiraheli bonyine, nubwo yari ifite amahanga yose ngo bayibere abatambyi. Kubw'ibyo rero, isezerano rishya ntirituma Abisiraheli bahinduka abatambyi bonyine, ahubwo abemeye amaraso ya Yesu, twese natwe twe n'Abisiraheli bazashaka kwakira Kristo, twahise duhinduka abaki? Twahise duhinduka abana b'Imana. Binyuze muri iri sezerano, imigisha yose itangwa n'ijuru muri ubu buzima no mu buzima bw'iteka ihinduka iyabo. Iri sezerano rero ryagombaga guhamishwa n'amaraso ya Kristo. Umuhango w'ifunguro ryera wari uwo guhora wibutsa abigishwa ba Yesu igitambo gikomeye cyatanzwe ku bwabo no kubw'ikiremwa muntu cyacumuye. Amen. Ndagira ngo nkubwire inshuti yanjye, niba utajya kujya no ku ifunguro ryera, niba wajya kugira ikintu kigutera ubwoba kikagutandukanya na gahunda zera zibera mu nzu y'Imana, iki ni igihe cyo kuryegera. Kubera yuko iyo utandukanye n'ifunguro ryera, uba utandukanye n'amasezerano, utandukanye n'isezerano rya mbere ryo kuba umwana w'Imana. Icya kabiri, uba utandukanye n'isezerano ryo kuba umuragwa. Icya gatatu kandi,
amasezerano y'ibyo mu ijuru n'ibyo mu isi, yo mu buzima busanzwe bw'uyu munsi n'ayo mu buzima bw'iteka Imana yasezeranyije abari muri Kristo Yesu, ntushobora kuyabona. Kubw'ibyo rero nshuti yanjye, nta kintu gikwiye gutuma tujya kure ya gahunda y'umuhango w'ifunguro ryera. Ndabizi neza abantu benshi bararihunga, ariko nkababazwa nanone n'abandi bantu bafite amasengesho, bafite amadini atemera ifunguro ryera, aho abantu bagomba gukaraba ibirenge bose, kozanya ibirenge, barangiza bakarya umutsima, barangiza bakanywa divayi ishushanya amaraso ya Yesu, bakabikorera hamwe bibuka ibya Yesu Kristo. Ubwo rero ibyo bintu bitatu mvuze biramutse bidakorwa, waba rwose urimo gutakobwa inshingano y'ibigendanye n'iri sezerano rifitanye isano n'inama y'agakiza. Nshuti yanjye, nagira ngo nkubwire uyu munsi wa none, abantu b'Imana barahamagarirwa iki? Turahamagarirwa guha agaciro isezerano ry'Imana. Ntabwo amategeko y'Imana yavuyeho, ahubwo dusaba Imana ubwo uruhande rwayo yarusohoje muri Kristo Yesu. Uruhande rusigaye rukaba ari urwacu. Kristo akaba yaraje kugira ngo azamure inyoko muntu, kugira ngo amaraso ya Yesu atere kashe kw'ibyo Imana yasabaga abantu Kristo yabibakoreye kuko badashoboye. Ndagira ngo ngire ngo nshuti yanjye, izere icyo ngicyo. Wikwigisha yuko amategeko y'Imana yavuyeho, wikwigisha yuko ubuturo bw'Imana yari inzu isanzwe, wikwigisha yuko itorero ry'Imana ari abantu babonetse bose. Oya, ahubwo bwira Imana uti Imana, amategeko yawe ni meza, ahubwo ngende umunyantege nkeya. Usezerane n'Imana isezerano yuko ugiye gucisha muri Kristo Yesu ubusabe bwawe, usaba gufashwa, kandi ubufasha warabuhawe, uri bubuhabwe. Imana iduhe umugisha kandi tugenderere, itwumvishe neza iki gice cya 8 cy'Abaheburayo birenze ibyo ngewe navuze, mu izina rya Yesu, amen. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turanezerewe cyane kubw'uko uruhande rwawe warusohoje. Uruhande rwacu usanga nta kintu kirimo gusohozwa, usanga amasezerano y'Umwana w'umuntu yavuze avuga ngo tuzakumvira kandi tuzabikora byarananiranye. Wohereza umwana wawe Yesu Kristo, atari uko amategeko nta kintu amaze, ahubwo Yesu yaje kuyanononsora mu mitima yacu no kuyandika kugira ngo tube abantu bujuje ibisabwa n'ijuru. Ndakwinginze ngo reka batureba, reka batubona, uretse kutubona ko duhagarariye amategeko yawe, ahubwo banayatubonemo, tuvuge bayumva turutse mu nda zacu, baturebe mu gahanga bayabone, baturebe mu bitekerezo no muri gahunda zacu babone yuko twakumenye. Kandi amaraso ya Kristo Mose yasutse ku Bisiraheli ngo abisezerano, aya maraso ukayaha abigishwa bawe mu gishushanyo cya divayi kugira ngo bayanywe kuko ari ay'isezerano. Uduhe guha agaciro aya maraso kuko ari yahuza isezerano rya kera n'irishya muri twe kugira ngo tuzarokoke. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen.